Itonde, amafaranga yawe ndayakuzaniye. Oya, ariko ubundi wayangujije, nakubwira njyewe ndi inyangamugayo. Oya, wowe amafaranga yawe ntugire ikibazo, wigira impungenge, ndaje. Wowe hagarara aho ngaho. Tebutsa amana amafaranga, tebuka, tebuka, tebuka. Ntuhave, ntuhave. Kutavuga boss. Bosi wa nyoko. Ni inzarara. Inzara na nyoko sha, ibi ni bya bingu by'ibiteshamutwe kandi ikomereze sha. Jyana n'ubundi nta n'ijana wendaga kuba mwamureze. Wowe uri kuza untera umwaka izisa, ntabwo ubugabo bumeze gutyo shawe. Ngigira ko itazi iri mu bikira, iki nicyo kibi cyo kugura izi ngegera. Ah, nizere ko ibyanjye bizaba ariko. Wowe itonde, wigira impungenge, ayawe ndayazanye afunze kandi. Kugira ngo urazanye afunze, mpereza ibyawe. Oya, humura, ndayaguha, ndayazanye, ndayazanye. Ko wisaba, ko wisaba, ko wisaba. Eh, ndayabuze, ndayabuze, ndayataye. Ah, uyataye, uyataye. Ndayataye mu nzira. Ahaha. Kansubirayo nzi ahantu nyataye, ahantu nyataye ndahazi. Ah, uzi uyazanye, uzi uyazanye. Oya, ndazana ndayo rwose, ngegere yatoreguye, ndayizereka. Eh, mukomere, ndirayivu. Telefone yari yapfuye. Kigarutse Banza umbwire ko nta mafaranga utoraguye. Eh? Amafaranga. Amafaranga. Nayibonye ahubwo. Amafaranga mbonye. Ko nzi ko ari hano nahagaze. Eh, mwitondeho gato. Bamereye. Nari ndirayivu Ibi ni man. ibicuriko. Nari ndirayivu. Wenda kubura amafaranga ukazana ibi bicuriko. Amafaranga. Wenda kukubwira amafaranga ukazana ubu bucuri, ibi ni Aya, ibikirimo hano. amatelefone yanyu utanaye. Tube seriye, ndashaka amafaranga yawe. Nta mafaranga yawe nabonye man. Nta nayo Nayo, umva, nayo nabonye. Nahoze nibereye live none kinkuye no ku murongo, ubu se network ziragaruka. Kiranyataguye. Cyokora inama nakugira, shakisha ahandi hose. Aho waciye, genda zamuka ruguru iriya. Ahari wa mugani kacaka aho hose, kuko nese ubu nabanyatayeho, ko nzi ko nahagaze aho honyine. Zamuka ruguru iriya urayabona aho waciye. Nari nayo wamusubagiye cyose ndayakura. Shakisha aho hose, genda. Shakisha aho hose urayabona. Gutyo, aho waciye. Eh, shakisha aho hose urayabona. Eh, ariko ubundi ko cyaje kintu ubu kigize kireba hasi ngo kiyashaka. Wabona cyayataye. Yewe, ndayabonye. Ndayabonye we, kiriya gihugu ni ikizongwe. Reka mbe mpagaze aha n'ubundi ntabwo cyayabonye, reka mbe nsubire live. Ahubwo se ndabishobora abantu ko byari byananiye. Sha, ndayabuze, kagende nekere irangegera umutwe ndebe ko iyama. Umutwe ndi bumutekere uratuma yama, kasubire inyuma. Urazi ukuntu bigenze? Aya mafaranga n'ubundi nta panderi wayampaye, rero yambwiye ngo ninyabura. Inde? Hariho GPS. Inde, inde. Afande. Afande. Yaraje. Afande. Umwana wongeye kureba kuri GPS ndeba ahantu ari. Amafaranga. Eh, Yewe afande. Yewe. Eh, afande. Afande ni mubwire. Amafaranga. Ahubwo se. Eh? Do. Arabonetse se? Niyo nyamara. Arabonetse. Nyamara nyamara. Nari nzi ko nimbeshya ibintu ari bugaragare, wanjijwe n'iyo wabonye amafaranga bashiraho GPS, njije gusa. Ewe.